Hello my people, hello aho muri wa Afrika mbashimire kandi mbifurize icya nihirwe mwemwe mudahwema kutuba hafi mu biganiro byacu bya day to day TV bya buri munsi dereko tumaze iminsi tutaboneka mu biganiro ariko uyu munsi noneho twaje aha turi ni Pele Stadium agiye kubera mu masaha make agiye kubera umukino wa derby ugiye guhuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya PFC tuyise ko Rayon Sport ari iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 43 nawo APRFC ikaba iri ku mwanya wa mbere n'amanota 55 difference y'amanota 10 hano turi Pele Stadium turi isaha ya saa 5:41 imyiteguro gusa ku bafana ba Pele ni yose murayibona ko turi kubereka hano Pele Stadium ni haruguru ya tapi gato ya abafana ba Pele FC bamwe bagiye batandukanye bari mu myiteguro y'ukuntu bari buze ko bari gufana ikipe yabo mu byukuri bariteguye cyane rwana bimwe mu bikoresho baza gukoresha abafana barimo barabyorganiza neza biteguye ku isaha ya saa 9 baraba bari gucakirana na mukiye ba Rayon Sport barusha amanota 10 baravuga ko batagomba kuregeza kuko uyu munsi nubwo barusha ikipe ya Rayon Sport amanota 10 ngo bataza kuyiregeza bafite record bashaka gukora bagakuraho ikipe ya Rayon Sport tubibutse ko ni ikipe imaze kwitsinda imikino igera kuri derby imikino igera nko muri 4-3 banganyamo umwe barashaka gukuraho iyo record uyu munsi baravuga bati twebwe kuba turimo twaratsinzwe na Rayon Sport imikino 3 tukanganyamo umwe uyu munsi nubwo tubarusha amanota 10 ariko turabasubira ni nayo mpamvu zimwe muri fan club zaje ziteguye zaje zishaka kugira icyo zikorera umwe mu bafana bakomeye cyane uramubona namubona mwita Dieudonné ayayayayay ndavuga uyu munsi afite ingamba rwose ikipe ya PFC umunsi nta blag bafite biteguye kuza kubona amanota 3 ku ikipe ya Rayon Sport ngo bayereke ko nubwo bagiye babona amanota bakaba bayirusha amanota 10 ariko ari ibintu bakoreye ngibyo rero bimwe mu bikoresho birimo utuvuvuzera twagiye tugaragara muri igikombe cya Afurika mwagiye mubibona ama ekipe yagiye ateye imbere agenda akoresha zino vuvuzera n'udukoresho turi smart uyu munsi niko turaba tugaragara ku bafana b'ikipe ya APRFC ha urayibona rwose bari tayari rwose urabona bari tayari rwose uyu munsi ewana uyu munsi ndabona icyo twita derby kiri derby uyu munsi ngo ikipe nubwo bayirusha amanota 10 ariko barayikubita bayereka ko bayirusha byinshi cyane ngawe rero n'isaha ya saa 9 rwose match ikaba itangiye bafana bose murabona ko barizihiwe ngo uwo musaza uyu musaza rwose aravuga ati yewe cyanzanye nuko ikipe ngomba kuza kuyihana yagiye mu recordings zitari nziza ibintu bitanamenyerewe ku ikipe ya PFC ikipe y'ingabo ni ikipe ihora iharanira intsinzi uyu munsi nabwo iravuga iti twebwe tutitaye ngo turaza gutsindwa tutitaye ngo turaza gutsindwa na ekipe muba muvangira dutsinda uyu munsi bafite ingamba zimwe zo ku rwego rwo hejuru musaza amakuru meza uyu munsi n'ingamba kinoneho ku ikipe ya Rayon Sport uvuga ngo urayirusha amanota 10 uyu munsi ushobora kuza wenda ukaregeswa avuga uti igihe ikipe ndayirusha amanota 10 nshobora kutayitsinda kuko nyirusha amanota ibyo bintu biraza kubaho buriya rero ikipe ya Sport ntabwo mpanganye nayo uramwumva ku rwego rwayo yes yise ngo ni mu rwego a ariko ushatse kuvuga ko ikipe ya Rayon Sport izi urwego rwayo idafite ihuriye na APRFC imikino amanota tuyirusha aruta imikino dusigaje bivuga ngo uyu munsi ni ukuza kuyemeza kwerekana ko itari mu rwego rwayo kuba imaze kuba kubita imikino 3 mukanganyamo umwe uyu munsi murashaka kuza gukuraho iyo record cyangwa yongeremo iyo record urangira ngo mbese imikino tumaze kubatsinda turenzaho 10 yose cyangwa 10 bingahe bivuga ngo iri inyuma yacu cyane uyu munsi rero ni ukugaragariza gusa Rayon Sport urwego rwayo atari urwayo igikoresho mbona kidasanzwe turashaka Yanga na Simba turashaka TP Mazembe Ingrebe kabisa yes ino bya Rayon
niya champion yacu nyine tuzagunya kwizirikaho kandi wende tutari ku rwego rwa. Yes. Ibijyanye n'imifanire ko mbona bisa nkaho byavuguruwe ku mafan club byatewe n'iki ko uko twari tusanzwe tubizi atari ko turi kubibona. Ibyiko ibikoresho nagiye mbibona muri mu gikombe cy'Afrika abafana ba mu gikombe cy'Afrika bagiye kuvugurura chairman wa pe. Yes, yes. Bagiye kutwereka yuko ngo baturutse ubwije. Bagiye tugiye kubereka yuko kirya ikibuga harya aho abafana bari. Turi hejuru yawo. Yes. Mu kibuga turi hejuru no hanze ikibuga mu mafana. Yes. Ubu nubuye butumwa ushobora kugenera abakunzi ba Rayon Sports ba PRFC ndetse n'abafana ba PRFC uko barimo harimo abafite impungenge twagiye tujya mu makaritsi atandukanye bamwe bavuga ati n'undi Rayon Sports yamiye kudutsinda uyu munsi ni kiye kizere uri bubahe aho batari cyo mbere mbahaye ikipe yarangije kubarangiriza ikibazo ibashikiriza igikombe. Yes. Igikombe turimo kugikoraho turiteguruye tuzagiserebura noneho ikano ababwira nuko uyu munsi tuje mu birori niyo mpamvu natwazanye ibikoresho tugomba gukora umudiho twibereye mu birori ibiri n'ibitureba nabo abari kubabwira nabo nahabareyo nabo babwira uti muri abanyarwanda bakaba bana nimutuze tubereke icyo turi cyo kandi tubane neza tugiye kubereka yuko uru Rwanda ari amata hari akantu uvuze uti ko kubana neza muri derby tujya tubona abafana bajya bagira ibintu by'amapolemiki ugasanga bafite ikintu bahanganye kuri wowe aho ntubona ko ikipe mushobora kuza guhangana wenda mukanahangana hanze y'ikibuga iyi kipe PR ni kipe ingabo z'igihugu yego nizo ngabo zigaragaza discipline muri Afrika kurusha izindi yego ndetse no kwisi yego iyi kipe rero niyo mpamvu igisha n'abandi bafana kuba ni uratwabo nka bari abanyarwanda ibyaka gakiro zacu ibyaka gakiro z'igisirikare cyacu bivuga ngo rero niyo mpamvu abareyo tugomba kubana neza ni wanaiji tuko wanajeshi sana ati ni wanaiji natwe tuko wanajeshi iki kinaka ewa na kabisa rero tugomba kubana neza. Yes. Aho kandi rero nicyo kintu abafana bo ba Peribo bifuza kubera discipline y'ingabo z'igihugu nabo ubwabo ntago bashora kujya kure ya discipline y'ingabo z'igihugu ko nabo bari mu kirenge cy'ingabo z'igihugu dusose ikiganiro tugiranye gitoye hano ikipe ya APRFC hari abakinnyi bamwe bagiye barimo nka Victor Mbahomana umuntu ufite ibitego n'umukinnyi ufite ibitego 12 akurikira umukinnyi wa Bugesera nuvuga ngo Victor Mbahomana murabona ari umukinnyi ushora kuza kubaha ibitego ni bega tubwire muri make umukinnyi umva uvuga utuye ndibuze kuza kumukuraho itsinzi mu byukuri nabonye ikipe ya APR ni ikipe wundi igendera ku mukino rusange kuri kugendera ku muntu niyo mpamvu nabwo igitambaho matsindaga cyane avunitse nta kibazo ikipe yagize yego bivuga ngo rero yego utege yuko ikipe ya APR kuri uyu munsi iratera umupira kandi ibitego birinjye ukora uboneka atsinze kabiri ari uyu amanota atatu. Yes. Uziko ejo wundi ikipe umwana waduha amanota atatu ni gategeya ukosha ibubi yagiyemo nta buri gitego yego igitambaho ma arahari iyi ni ikipe rero imenyereye yuko niyo mpamvu akunda kuvuga ngo Rayon Sports ngo Ruvumba aragiye Rayon Sports ngo Rwasubyaye aragiye Rayon Sports ngo Ogera yagiye ngo twabuze abakinnyi muri APR nta mukinnyi rutuni abo duterekamo bose baratera umupira hari ikintu uvuze ku ikipe ya Rayon Sports iravuga iti abakinnyi baragiye twagenderagaho ariko twiteguye gufightinga ako kantu mushobora kuza ukagenderaho nk'abakinnyi banyu cyangwa se namwe abafana mukagenderaho bigatuma ikipe muyiregereza ikabaca muri humye mwibwira ngo abakinnyi bakunda gukora difference nta barimo kiriya kintu cyo gishobora gutuma Rayon Sports idashobora kubona igikombe cya champion kubera iki champion ni imikino 30 abakinnyi basenya amezi atandatu abasenya umwaka umwe abashaka abusinyisha nguza gukenera za gutwara muri champion ibyo ntibibaho consistance ni itwara champion yego mpamvu rero Rayon Sports yakwitwaza yuko itari consistent mu kugira abakinnyi bahoraho abakinnyi bayo bagombye kuba bashoboye bose niba adashobora yisubira rokirito mu ikora mbere ya championa ntabwo ugomba kurira ngo uyunguyu ngo yarwaye cyane nasa Victor Mbahoma yarwaye twararize ntabwo mwarize Yes. Umusaza w'umufana ukomeye cyane rero iki ni ikiganiro dukora mbere y'umukino ni day to day mu bafana tuganiriza abafana mbere y'umukino twumva ingabo n'imigambi bafite tukaza kureba nimba biraza guhura no mu kibuga tukaza no kongera kubaganiriza nyuma y'umukino tukababaza ese imigabo n'imigambi mwari mufite murabona byapfire cyangwa se byakundiye mukatubwira reka rero dusoze ikiganiro turaza kongera tubaganirize no muri stade turahagera turebe ukuntu muri gufana turebe koko igikoresho cyaje ni igikoresho kiri gukoresha cyangwa ni igikoresho cyo kuregeza igihe kipe Rayon Sports yabaca muri umwe ikabatsinda nk'igitego ziravuvu zirandazibona zirahari urazibona yes urabona
amafurari yes ndabona amafurari kabisa yes hari no mu tipe hano atanze ubutumwa kuri Lyon Sport rwose murabibona tubifurije umunsi w'abagore Nu vango, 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 nu v